Umunsi umwe nzaba umuntu utuje, nzatambuka abantu barebana ariko ntibavuge, ntibazaba batinya ubukana bwanjye, bazaba bumva akamaro ko kutampinyura. Umunsi umwe abantu bazavuga bati: "Ese si wa wundi twigeze guseka? Ese si wa wundi twigeze kuvuga ko ntacyo azaba cyo?" Ariko icyo gihe sinzabasubiza amagambo, nzaceceka, kuko ubuzima bwanjye buzasubizaho amagambo yanjye atageze. Umunsi umwe nzagenda nkingurira abandi imiryango bankingiranagamo, nzaba mfite icyo navuyemo, atari ukubera ko byari byoroshye, ahubwo ari uko nagiye mvunika navuga, nkarira navuga, ariko simpagarike urugendo. Nzambika isura yanjye agaciro, icyubahiro n'isuku, atari uko nifuza kwiyerekana, ahubwo ari uko nshaka guha icyubahiro uwandemye. Kuko nzaba nzi aho yankuye, nzaba nzi ko nanyuze mu mwijima ntagira n'umwe umpumuriza, nzaba nzi ko narwanye intambara navuga, ariko akanga akambaho ndetse akankomeza. Umunsi umwe sinzavuga ko ndenze abandi, ahubwo nzavuga ko Imana iyo itaba kumwe nanjye nta na kimwe cyari gushoboka. Umunsi umwe nzaba igisubizo cy'amasengesho yanjye, nzaba umugisha kubo tutaranavugana, nzaba igisubizo kubo nigeze gusaba imbabazi bansuzugura. Umunsi umwe sinzavuga byinshi, nzapfukama mvuge nti: "Warakoze Mana, reka abandi bibaze uko byagenze, kuko nanjye sinabisobanura." Umunsi umwe ubuzima bwanjye buzavuga icyo amasengesho yanjye yari asobanuye. Ni Horebu Mwindaji wumvaga. Ura subscribe, like, share and comment.